Madamu Rutayisire niwe wavuze ati hagomba kugaragara ibice bibiri, FPR n'abayishyigikiye n'abandi banyarwanda basigaye bahanganye na kirero. Ni iki ni igihe kuko ndi makuru mfite nuko ubu ikitwa association cyose, ikitwa acitse ku icumu cyose, ubu mu Rwanda bamugezeho bamutereye hejuru ngo bagomba kuva mu mbuga zitari za FPR, zitari z'intore, bagomba gukupa kontakte zose z'abantu bavuganaga nabo bataraba muri FPR, bagomba kwinjira ku mbuga za FPR za Tom Ndahiro bakajya guhangana na bene wabo. Ngiyo mobilisation iri mu Rwanda. Message zirahari hano abanyarwanda batwohereza. Mwemayire na Marijane mwankurikiye. Ibi bintu mbivuze mbahariza imi cyo kiganiro nashakaga kubumbisha ariko kitatambutse. Titre y'ikiganiro cyacu uyu munsi ngo umuti dufite n'umwe tugomba guha FPR ikawunywa yanze ikunze, nk'uko natwe yatunywesheje umuti nayo igomba kunywa yanze ikunze. Ubu ni igihe cyacu cyo guhaguruka abasope twese tukabivuga twemye, nta kureba hirya na kureba hirya, ujandajande uwagaca ku ruhande abandi tugakomeza, abahutu abatwa abatutsi tukabwira kari agatsiko k'abavantara yuko kagomba gucisha make kakemera kakamumuti, kuko nikumva ko kagomba kunywesha abandi umuti ko katawunywa urarura ariko kagomba kunywa. Ijambo ni ryawe mwemeye. Ewe ga Jean Paul, yewe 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 niko ko numva rukomeye rurahinanye ariko nibyo, reka ruhinanye niruhinana nibwo ruba rwenda kurangira. Ni nk'ijoro ryenda gucya, ijoro ryenda gucya ryijima kurushaho. Ibi bintu ubona birimo bizungurutana bica bigaruka byivanze byabaye nk'umusururu, njye ndabona bitewe n'ukuri barimo kwanga kwakira. Donc hari ukuri kuvunanye kubabaje FPR. FPR ntishaka kumva abahutu n'abatutsi babaga mu Rwanda barubanagamo banyagiranywe bajyanye gutashya bakongera guhura. Ibi rero ba donc kumva ko hari abandi bantu barimo kuvuga ibinyuranye n'ibyo yo yavugaga ntibishaka. Kumva ko hari abacikacumu bashaka kuva ku ruhande bakavuga bati tuze turi abacikacumu ariko tugiye guhirengera inyungu zacu, ibuka itarengera kandi yitwa ko ihari kuko irahari ariko ihabereye ubusa, ihabereye FPR. Noneho babibwira ibuka nayo ifite muri yo ko abacitse ku icumu bose bagomba kuba muri iryo kote ku ngufu, kubera ko niyo ibafatiye FPR. Donc FPR kugira ngo ibashyikire ni uko haza cyayibuka kikabajisha, noneho cyamara kubajisha kikabahereza FPR. Ubwo rero niba harimo gusohorokamo bacya bakavuga batoke, twebwe ibyo aribyo byose ntabwo dushobora kwemera ko abantu bakomeza gupfa ducecetse dutegereze ko ibuka izatuvugira tubihebe, noneho reka twivugire. Ibyo bintu ntishobora kubyumva, ntabwo bashobora kubyumva kuko haba ari abantu baziritse batwawe ku rudodo ruto cyane, baziritse ku bacika ku bantu bacitse ku icumu. Ni ukuvuga ngo iyo abacitse ku icumu banyerageje kwereka FPR ko bashobora kwiyumva, FPR baranga badasinzira. Yes. Ari nabyo urimo kubona ntabwo basinzira, kuko abacitse ku icumu nibamara kumenya ko aribo kiraro cyagejeje FPR ku butegetsi, ko aribo uyu munota bagituma ihagaze, aribo bayiguriye ariya mamodoka n'ariya mazu y'amayetaje batahamo babasuzugura babakandagira babita imyanda, nibamara kumenya ko aribo rufunguzo rwa biriya bintu byose bakabyanga FPR zabiranze. Ibyo rero birabarya birabababaza kuko bazi neza aho bubatse, bubatse ku maraso yacu n'abantu. Nicyo kintu gihari, ariko bababazwa nuko hagira umucikacumu uvuga ati
njye namaze kubibona aba bantu bubatse ku buzima bwacu murebe igihe bahereye badusabisha murebe igihe murebe ibintu byose bagiye bakora babeshya bakubaka inzu y'ibyondo n'amashara bagaterekamo umuntu yubakiye ku matafari ya rukarakara bugacya yamuguyeho bityo bashakaga ni ifoto bayibonye iyo foto yo kugemura mu babahaye amafaranga bayibonye uwe bagusondetse bikarangira bityo imiturirwa ikazamuka bari abantu mubona bazamura iriya miturirwa hari umuntu mu Rwanda uhembwa amafaranga yo kubaka inzu nk'iri nta muntu uhembwa amafaranga ashobora kubaka inzu bari abavantara batuyemo nawe yaba yahembwa iki yaba yakoze iki ni amafaranga bakuye muri izo mfashanyo ziza bakazikorera amaproje yo kubaka ngo sinzi ngo ibikino ngewe hari ahantu hambabaje amazu bubakiye abantu mu nzira z'igikibungo y'ibyondo n'ibishara byo mu rutoki izo nzu ziri ku muhanda za Kabarondo za urenze Kayonza werekera ikibungo mu mujyi cyangwa se uharenze ujya ku rusumo amazu yubakishije ibishara urabona hamwe mu cyaro bajyaga bubaka inzu y'ibiti bagashyiramo urubingo noneho mu rubingo akaba arimo bashyira ibyondo noneho bariyangira ngo babuze urubingo bashinga ibiti bazirikamo imigozi y'ibishara n'ibishara ubwabyo sinzi niba ibishangara abantu bose ariko babyita yenda ko igihugu buriya nubwo ari kivuga ikinyarwanda ariko hari amagambo tudahuza barangiza bakarundamo ibyondo bagasigiriza agakubitamo umuntu mu banyarwanda ntago ari inzu babubakiraga babaga bashaka amafoto ariko kuki mubana n'abantu ntimubane ibyo bintu by'amazu iyo bacitse ku icumu nzabikoraho uzaze tubikoreho ikiganiro ndabizi neza ukuntu babikora ukuntu babitekinika buriya byose ubona nta faranga na rimwe FPR bisohoramo imisoro y'abanyarwanda baragenda komeza nari nguciye mu ijambo komeza tuzabikora bitera umujinya iyo ugeze muri ibi bintu badukorera barangiza bakabitwitirira bakatubeshya bakatugira ibicucu bari abantu bagira ngo hari barareba twe ntitubone kuko ntacyo baba bagendereye kitari ukubona amafoto yo kugemurira babahaye ayo mafaranga nimba bakuramo kimwe cya cumi bakagusiga ifu mu maso ngo baguhaye inzu barangiza bagafata 90 bakajya kuyagabana ubundi bakabiseka bamanitse amaguru twarabimenye tuzabibwira bene wacu uzabishobora azatwumva mwabavantara mwe ibijyanye twarabimenye kandi tuzabisobanura bene wacu bazanabyumva ntabwo dushobora gukomeza kuba insina ngufi ntidushobora kuba agatobero kabo baraseka hejuru y'ubuzima bwacu baraseka hejuru y'uko twe turira tutakigira abacu ni amafaranga mwadusabishije jenoside mwarayicuruje mureke tubivuge uko biri bene wacu babivemo bave muri icyo kinyoma mubashyiramo ngo mwabahaye ibi ngo mwabahaye biri murababeshya se mwabaretse bakiba mwabahaye inzira bakikorera bakaziba murabacinyiza kugira ngo bahore babakomera amashyi kuko muzi ko bahaze mutababeshya ngo bemere muhitamo kubashonjesha mukajya mubajugunyira akagati ako bakakarwanira bakababibagiwe ko murimo kubiba bakababibagiwe ko murimo mubajyanye ku isoko mwabashoreye nk'inka ni ikibazo gikomeye nimba abacitse ku icumu bagiye gufungura amaso kwabo ni umuryango wa FPR wabufunze birabahangayikishije rero barumva ngo njyewe kiriya gicumbi ntacyo niyumvamo namba kubera ko nacyo hari icyo nkirega cyagombye kugendana n'abanyarwanda bose babubashye ubundi njye se ni umurokore ariko ndi umukristo nanemera Imana ntabwo ishimane n'abishimyurirane n'abarira bariya abantu nabo bazi ibyo FPR ikorera abanyarwanda bose en general itavangura uretse ko hari umwihariko koko w'abantu bacitse ku icumu bari ku isoko bagurishwa kandi ibyo bigurishijwe bikagaruka guteza imbere no gukiza bari abirasi ubundi bagasigara batureba uko biboneye turi ntabo ngo ntabwo twakuzura minibisi
ngo amaganya yacu tuyashyire mu kabati n'ibindi byinshi bagenda batubwira ngira ngo harimo ingumba z'amatwi mu bacitse ku icumu zirimo harimo ingumba z'amatwi bagombye kuba barumvise bariya kuko nta kintu batatubwira ibintu byose barabitubwira iyo rero umuntu wacitse ku icumu nge ndi kwanga kuvuga ngo gucika cumba numva ari ikinyarwanda gipfuye umuntu wacitse ku icumu rya jenoside yo muri 1994 iriya yakozwe n'interahamwe kuko hakozwe byiri hakozwe nyinshi hari abantu babyukiye kwica abandi ibyo ntabwo ari byo nshaka kuvuga ubuzira komeza ariko yes biracyakomeza ari nayo mpamvu aba bari bahagurutse gusa nge ntabwo nemeranya nabo n'uyu munota sinda ntabwo ndasobanukirwa impamvu bumva baba bonyine mu gihe ikibazo gikomeye kandi ari cya twese ariko ntabwo ari byo ngendereye FPR itabona ko bari banaje kuyisumeta bari abantu bari baje kwisumeta FPR babiyibwira babwiribuka ngibuka ngo tuzakorana none se kwiyinenga urakorana iki urabizi tujya gutangira ibi biganiro wanabikomojeho ngewe iki kibazo cy'inkotanyi nakibonye kera malheureusement abanyarwanda bakangutse bibagoye ndagira ngo basubize amaso inyuma basobanukirwe neza nyirabayazana w'ibibazo u Rwanda rufite uyu munsi umunyarwanda afite uyu munsi cyane cyane ndavuga twebwe abari mu gihugu twatewe tukamishwaho masasu kugeza naho ingoyi n'udufuni bitugereye none uyu munsi umwana w'umunyarwanda akaba adafite ameze nk'iki mbese umunyarwanda wari mu Rwanda agezaho hamwe bavuga ngo umwana arira nyina ntiyumve niba rero dutangiye kongera kumva ko hari abanyarwanda ubwo ndashaka kuvuga bariya abiyita ngo ni abashyize ngo amashyirahamwe mashya ngo yitwe ibicumbi bakaba bamaze kumva ko bababaye kurusha abandi bagowe kurusha abandi biciwe kurusha abandi kandi mu by'ukuri ikibazo bakirengagiza nka n'ababizi nge navuga nk'uko nka Mwemayire avuga ngo nandi mayera aje kuri ya yandi yongera kuyo twagiye tubona nge niko mbivuga kubera ko musubiza amaso inyuma mwibuke FPR tera nge wenda ngira ngo nsubize abantu inyuma kugira ngo babashe gutekereza FPR tera yaje babeshya iki wigeze kuvuga ngo ingingo 8 kugeza uyu munsi izo ngingo 8 nta nubwo bandutinyuka no kuzisubiramo baje babeshya ko abatutsi ngo barenganywaga ngo batayigaga mbese bari bicibwa mu gihugu kandi noneho bafata imbunda bavuga ngo baraharanira uburenganzira bwabo bwo gutaha mu gihugu kuko babujijwe gutaha ubwo njyewe ndasubira inyuma cyane mu myaka 31 umwana utaravutse uyu munsi birirwa babeshya birirwa boza ubwonko uw'umuhutu we bakamubwira ko agomba gusaba imbabazi za se na sekuru na sekuruza ngo bamye bategura jenoside ngo bafite ingengabitekerezo umwana ngo bavuka kigategeka abo bose basubiza amaso inyuma bamenye amateka y'ubuzima bw'umunyarwanda uyu munsi aho bigeze uyu munsi tugomba gusubira inyuma amateka ni ingenzi kuko buryo utazi amateka kandi ikindi abazamenya ngo utazi yava ntamenye yajya kugira ngo tubashe gusobanukirwa na FPR umuntu wari mu Rwanda wo utarahunze agaterwa akaza akaba igikoresho FPR cya mbere yaraje mbere yo kugira ngo batere ndagira ngo nibutse abantu ko yabanje gukora propagande imyaka itari hasi y'icumi ndayeje urumva batangira kuvuga nyine ko abatutsi abahunze bari abatutsi kandi bahunze bahunga akarengane amateka ejo bundi yarabitubwiye ibyo ntago mbisubiramo noneho bagerageza kuvuga bati kugira ngo rero urugamba rwacu ruzabashe gutungana bakora propagande bati tugomba kubanza kubona ibitambo by'abatutsi ibyo byarabaye ariho rero bagiye bica abantu hirya no hino mu misozi murabizi kugira ngo babyitirire ubutegetsi bwa Habyarimana bereke wa muzungu barengije kumvisha ngo berekane imirambo y'uko abatutsi
bari kwijwa kugira ngo baregitime intambara yabo ibyo byarabaye nge ndabivuga ndabizi kandi ibyo mbizi guhera hari abantu bigaga iburayi za 1986 ibyo bintu barabizi barabahutu barabatutsi bari hanze barabegeraga bakabibabwira rwose bakaba mobilize ndetse barangiza amashuri bajya gusubira iwabo mu Rwanda bakabwira bati murajya he ko tugiye gutera kandi ko muzapfa ibyo ni ibintu ngira ngo abantu bumve neza birakomeje intambara rero irateye 91 murabizi abantu bari mu gihugu gaba umuntu bwacu kwakumva koko abantu bakadera ideologie yabo bakadera vraiment igitekerezo cyabo bumva koko ari abantu barenganye abana murabizi bataye amashuri ntacyo bari babuze babanaga abahutu n'abatutsi kandi njyewe ndagira ngo mbwire abanyarwanda bose babyumva abahutu n'abatutsi baragenda abakubiswa amafoni murabizi kandi ntihapfuye abahutu gusa cyangwa ngo hapfa abatutsi uwo bikekaga uwo ari we wese ngo aratumwe ngo aje kubaneka murabyumva abarokotse buriya ni bake kandi nabavaga no mu bihugu bijyano hino ibyo byose ni amateka abanyarwanda bagomba kumenya noneho abari mu gihugu rero murabizi nabyo abari mu nzego z'igihugu abari abahutu n'abatutsi toutes les communautés za classe politique classe sociale bose abantu bari mu gihugu ntabwo rwose icyo kintu cyageze nubwo hajeho igihe cy'ibyitso batera kandi abantu bakavuga ngo barabeshya ariko effectivement ibyitso byari bihari ariko ntago byabaye aussi grave nkuko inkotanyo uyu munsi ziri gukora abanyarwanda ntago nge mbishima nta kintu na kimwe shima ariko burya ngo ibi birarutana niko abanyarwanda bajya bavuga ubwo rero inkotanyo izo profite iyo naivote y'abantu uko kuba abantu barabateza amatwi bakabumva niyo mpamvu rero n'uyu munsi bakomeze kwigwisha amagwandi kubera ko abanyarwanda babeshwe inshuro nyinshi bakemera ko babantu koko ibyo bavuga ari ukuri ariko ntabwo ntekereza ko nyuma y'imyaka 27 ubu dufite vraiment ikizi navuga ngo nta burenganzira umunyarwanda n'umwe afite wo kongera gutega amatwi aba bantu tumaze kubona ko ibintu byose ari ibinyoma gusa bo bari bagamije kwifatira ubutegetsi kandi bakabufata ntawe babusangiye nawe yenda ngo sinasubiye mu mateka nuko bya processes y'intambara yagiye igenda kugira ngo abanyarwanda noneho babashe gutaha baze basangire n'abantu ubutegetsi ariko FPR ntigeze ibyemera yishakira inzira y'ibusamo inzira y'amaraso ariyo mpamvu n'uyu munsi amaraso atazahagarara kumeneka mu Rwanda kuko bariya abantu umuntu wese utemeye kuba igikoresho utemeye kuba inkoma amashyi utemeye ngo bamuvugiremo we mbese abo muzindaro wa ziriya baringa kuko nge ni amadayimoni bariya nta nubwo ari abantu uwo nguwo wese agomba gupfa ariho mubona tugeze uyu munsi ahubwo nkavuga ngo niba vrema umunyarwanda uyu munsi nyuma y'imyaka 27 y'ubutegetsi simvuze 34 nyuma y'imyaka 27 y'ubutegetsi abanyarwanda bose bagerageje gushyira mu kuri tuzaho bari ko bagiye bicwa none uyu munsi hakaba hariho abariho bavuka ngo bashaka bari hanze cyakandi ngo bashaka gufatanya nibukayo mu gihugu kugira ngo bakomeze ya gahunda ya FPR iyihe itugejeje aho uyu munsi tugeze ariho njyewe vraiment numva nibaza nkavuga ngo njyewe ntago ibintu by'amoko njyewe vraiment ntago mvuga katabaho bose ndayemera abahutu n'abatwa n'abatutsi ariko twarabanaga ntago byari ikibazo none uyu munsi baratubwira ngo nta moko ahari kandi bajya kwica umuntu bakamwita umuhutu ese umuhutu aricwa kubera iki nyuma y'imyaka 27 kuri ba bantu batubwiraga ngo baje guhagarika ngo ubwicanyi none ubwo bwicanyi bukaba bukomereza ku bandi harya ubwo mu by'ukuri barumva bafite ubuhe burenganzira cyangwa iyihe legitimite yo kuba bategeka igihugu niba bavuga ngo basimbuye abicanyi kandi n'abarabicanyi bafite ubuhe burenganzira
munyarwanda wese nahaguruke byibaze uko tuvuga ngo turashaka ko habaho groupe ebyiri zerekana ko igihugu kigomba kuyobora abemera kugenda mu nzira y'ubwicanyi ikomeza kumena amaraso n'abemera gushaka amahoro y'abanyarwanda bose ubumwe bw'abanyarwanda mu by'ukuri bashaka kubaka igihugu badashaka kubaka amatongo Jean Paul umuti FPR igomba kunywa nta wundi ni twebwe tuzawumwesha abanyarwanda bakunda u Rwanda bafite u Rwanda ku mutima apana ziriya nyamaswa umuti wa mbere nuko abavantara tuzabamagana dushize amanga tukunga ubumwe kandi tutitaye ku kintu icyo ari cyo cyose kidutanya ubundi tugashaka igihugu cy'umunyarwanda wari wese abavantara nabo ngabo baje kudushyiramo zazizani baca ruhinga nyuma bakabwira bamwe ngo ko bababaye kurusha abandi kandi twese tuva amaraso ese ubundi batubwira ubungu baho bakizito bari ese Kizito we yari iki nabo yabaye umuhutu warya barwigara se bari hehe basenda shonga se bari hehe ntibabafashije sibo bari bari imbere banabavugira mu mahanga yose la kanyarengwe se bari hehe amariste ni maremare abana bato bavuka uyidamange idamange harya raziriki kuko yavuze ko abanyarwanda bagomba guhaguruka bakisubiza gakondo yabo bakanga ubucakara mva wavuga iby'inkotanyi Yese sinjya mbona magambo nta nubwo mba numva abantu bakwiye no kubavuga tout simplement abanyarwanda bakunda u Rwanda bakunda abanyarwanda kuko u Rwanda n'abanyarwanda u Rwanda ntabwo ari FPR Rwanda bakunda u Rwanda ari n'abanyarwanda mu by'ukuri ntago baba bamaze imyaka 27 bica amanywa nijoro kandi noneho bakoresha inzego z'igihugu murakoze ya urakoze madame Marie Jeanne na bari abantu yega niyo mpamvu tubita abavantara nuko ibintu bakora umuntu abiburira izina niyo mpamvu nawe uguti nabiburiye izina abiburiye izina kubera ko iyo twinjiye mu mikorere yabo dusanga ubugume bafite nta handi hantu umuntu yabugereranye ni nayo mpamvu muri munyarwanda wese nuko abanyarwanda bagira cya kintu cyo gushaka kuvuga ngo akengwa reka tureke ba Jean Paul bivuge ngo ko babivuga se ngo ntibinturukeho ariko buri munyarwanda wese yagiye akaryama mu nzu agatekereza abura ikintu yakora kuko uhamagaye yose ngo turi kose ibintu bizagenda bi ko mubona FPA imaze abantu ko mubona yica ikica umutwe kica umuhutu kica umututsi